change pas, j'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Les imbéciles ont décidé d'entrer dans l'histoire. À reculons, les peuples bâillonnés écoutent la symphonie des canons. Les Algériens égorgent les Algériens. Les Somaliens fusillent les Somaliens. Les Rwandais génocide rwandais. Les Burundais découpent les Burundais. Les Congolais massacrent les Congolais. Les Angolais brûlent l'Angola. Kongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye dukora ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Iki kiganiro ni ukuri kukuri rero kwiyemeje kujya kwegera abanyapolitiki abihaye Imana, abantu bakorera societe civile, no kuvuga amashyirahamwe adafite aho bogamiye, adaharanira inyungu za politike, aharanira imigendekere myiza n'imiyoborere myiza y'igihugu. Ni muri urwo rwego rero kuri kwegereye umunyapolitike mushyashya ukiri umusore. Reka muhe rugari abanza twibwire twumve n'ikimuzanye kugira ngo noneho dutangire ikiganiro cyacu. Uwo munyapolitike mushyashya rero ni uwuzwi ku izina rya Sankara. Sankara, urahora akomeye? Muraho neza bwana Tarcisse Semana. Urakoze rero, twari tumaze iminsi tugushakisha kugira ngo nibura tuganire. Uraganira ukuri kukuri, ikiganiro twise ukuri kukuri kugira ngo tujye twumvira amateka yacu, turebe cyadufasha kubaka ejo heza hazaza. Uri mu bantu bamenyekanye ku izina rya Sankara. Sankara ni ryo zina ryawe cyangwa ufite watubwira umwirondoro wawe muri makeya, amazina yawe nyakuri? Amazina yanjye nyakuri nitwa Nsabimana Calixte. Hanyuma akazina ka Sankara na akazina nagiye mpimbwa na bagenzi banjye mu mashuri, kubera ko ni umuntu niyumvamo cyane kandi nakunze kenshi kugenda nganiriza mu biganiro byanjye n'urubyiruko. Nagiye ngerageza kubakundisha ibitekerezo bya Thomas Sankara, ku buryo n'igitabo cyanjye cya memoire kirangiza kaminuza mu ishami ry'amategeko i Butare nagituye Kapiteni Thomas Sankara. Mu izina ry'abantu bose barwaniye inyungu za rubanda, nagituye Kapiteni Thomas Sankara nk'umuntu nizera. Naho rero ako kazina ka Sankara nagakuye muri turabigarukaho. Thomas Sankara ni umuntu wo muri Burkina Faso. Uwo muntu rero ni umunyapolitike, yari n'umusirikare. Ubwo turaza kurebera hamwe niba nawe uhuje koko nkuko bagiye babikwitirira, uhuje nawe intumbero yo kuyobora igihugu neza. Yakoreye igihugu neza nubwo yaje kwivuganwa n'uwo yari yizeye, ariko yagaragaye nk'umuntu uharanira koko imibereho myiza y'abaturage, uharanira ukuri, ubutabera. Nubwo yari umusirikare yiyamburaga iby'amapete bye, ariko akicisha bugufi akegera abaturage. None se Calixte Sankara, ubwo niryo zina wenda abantu bamenyeye kugira ngo abantu abe ariyo dukoresha. Tubwira umwirondoro wawe rero, uvuka hehe, ukomoka hehe, wize ibiki, kugira ngo abantu bamenye Thomas Sankara na Calixte Sankara aho bahuriye. Mvuka mu cyahoze ari komine Murama, perefegitura ya Gitarama, segiteri ya Gacu. Ubu ngubu ni mu murenge wa Rwabicuma, akagari ka Gacu, akarere ka Nyanza, mu ntara y'Amajyepfo. Navutse muri 1982. Urumva ko ndimo ndagenda saza, ngeze mu myaka 40. Uracyari mutoya. Urumva yuko wavutse n'ahantu haziritse amateka y'igihugu, aho mu bicu by'Agacuma, aho ngaho bajyaga baharirimba. Niyo mpamvu ngira ngo hari nawe uri umuririmbyi. Kuriya muri ya ndirimbo ya Sebanani avuga ngo Gacu Rwabicuma na Mpanga, donc no dusozi dutatu duteganye, gacirimo hagati, hino hakaba Rwabicuma, hakurya hakaba Mpanga, ari naho hari ya gereza ya Mpanga. Hanyuma rero kubijyanye n'amashuri,
nayatangiriye aho ngaho ku ishuri ry'ahantu bita Igacu k'amatongo, ariko ntibyakunda kubera ibintu bya jenoside byabaye, biba ngombwa ko nyuma y'94 nimukira i Kigali, kuko icyari nk'umuryango bari bamaze kukirimbura ari amatongo. Nimukira i Kigali ariho narangirije primaire aho bita Imburabuturo, nza gukomeza amashuri yisumbuye nyarangiriza muri groupe scolaire Saint Aloys Rwamagana, bahari muri 2003, ndangiza mu cyitwaga Sciences Humaines, mpita njya iruhande ntangira mu cyitwaga PRM, mbivamo njya ninjira mu ishami ry'amategeko. Muri iryo shami ry'amategeko ngeze mu mwaka wa 3 nza no kugira umwanya wo kuyobora abanyeshuri bitaga ngo na prefect mu ishami ry'amategeko. Ndangije muri kaminuza y'u Rwanda utukira aho ngaho ubu turimo no kuvuga nyakwigendera Maître Donat Mutunzi nawe wize iby'amategeko, mwaba mwarahuriye muri iyo kaminuza muri icyo cyiciro cy'amategeko? Ndumva nyakwigendera uriya hagati yanjye nawe harimo nka promotion imwe cyangwa ebyiri, yarandi imbere ho gatoya. Hari ubuhamya wa muduhaho niba hari ikintu umuzi aho iruhande mu byerekeranye n'amategeko, hanyuma ugakomeza umwirondoro wawe? Navuga ko nta bindi bintu bihambaye muziho, kwari ukuntu guhurira nawe gutya gusa urumva twara abanyeshuri benshi, ariko nta bindi byinshi nzi, ahubwo naje kumenya ibye nyuma arangije akaba umwavoka, niho nagiye kuko yakoranye na bagenzi banjye benshi bagiye muri uriya mwuga bwabo. Noneho rero ikomereze rero uza kuyobora ndetse muri iyo faculté, ni ukuvuga icyo cyiciro cy'abiga iby'amategeko, uza no kuba umuyobozi w'abiga iby'amategeko. Bikomeza gute rero kugira ngo noneho uze kumenyekana, uze no kugera aho ugeze ubu? Nayoboyeho nyine muri uyu mwaka wa 2007 2008 mu buryo butoroshye cyane, kuko natowe manganye na FPR mu nduru, FPR idashaka yuko ntorwa, kuko nari naranze kujya muri FPR, nari manganye n'umuntu wa FPR nyobora mu manda ikomeye cyane. Hanyuma biza no kumviramo ibibazo, kuko mbura gato nk'ukwezi kumwe ngo ndefande muri 2008 naje kwirukanwa n'ubuyobozi bwa kaminuza ku kagambane n'inzego z'iperereza zose zambiyeho indimwe ngo ndimo ndagumura abanyeshuri. Ubwo njya kuburana nabo, turajya mu nzego zose, nari meze nka rukeba, byabindi bavuga ngo rukeba yahoranaga dosiye, ngo avuga ngo azahurira na Rona azarega abazungu ababiligi. Nanjye ubwo nagiye mu nzego zose nirukamo nkorana dosiye, mfite nanditse amabaruwa agera nko kuri 50. Biza kurangira rero nyuma y'umwaka kaminuza y'u Rwanda haba ikintu navuga ko kidasanzwe, kuko babonye ko mbatsinze. Wari umuyobozi w'iyo kaminuza Rwakabamba Silas byabaye ngombwa ko tujya mu mishyikirano, ambwira ko kugira ngo ndamutse ngarutse kurangiriza i Butare yaba ari pitire, donc yafatwa n'ikimwaro abanyeshuri batakongera kumwubaha. Biba ngombwa ko banegosiya kaminuza ya UNIRAC, kuko naburaga nk'ibizami 2, bantegeka ko bambwira ko mbikorerayo, abarimu mbikoreshwa n'abarimu ba UNIRAC, noneho kaminuza y'u Rwanda irabishyura. Hanyuma njya kubona amanota bayohereza i Butare, memoire yanasanga nkaho ngiye kuyirangiza, komezanya na directeur wanjye Butare, nuko njya kurangiza ubwo Butare nabaye gradué muri 2010. 2012 rero nibwo 2012 naje gukomeza amashuri yanjye. 2010 nyine mu mpera naje gukomeza amashuri muri kaminuza Gatolika ya Madagascar mu ishami noneho ry'amategeko, niga amategeko ndemyabihugu yo bita droit public, ariko afatanye na science politique, agashami ka relation internationale. Ubwo ari muri kwiga igice cya 3 bita master? Yes, master. Hanyuma urangije rero iyo master winjiye muri politique? Nahise politike navuga ko nayinjiyemo kera. Politike nayinjiyemo muri za 2003 ndi mu ishyaka rya UDPR, kuko nabaye umuyobozi waryo, nubwo no muri kaminuza nari umuyobozi waryo kigiye mu ntara y'Amajyepfo. Bari abategetsi benshi batandukanye n'abantu twahuri, bari abaminisitiri bangarambe, bari no mu bantu bari baranzonze, bamaze no kunyirukana negetse ngo nisabe imbabazi kugira ngo bansubize Butare ndamutsembera, kuko bagira ngo babone uko bangerekaho urusyo wa mugani wabo.
ubwo kuva muri 2003 nabaye mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi bwa IDPR, nabanje kuba vice perezida wayo mu ntara mu cyahoze ari Butare, nza kuba perezida wayo mu ntara y'Amajyepfo, nyuma nza kuba perezida wayo mu mujyi wa Kigali, kugeza ubwo mvuye mu Rwanda ngiye muri Madagascar. Ariko ubwo na IDPR nari namaze kwisezeramo muri 2010. IDPR ni ishyaka rye, wakwibutsa ni ishyaka ki, wakwibutsa abadukurikiye kuko hari abatazi IDPR icyo ari cyo? IDPR ni Union Democratique du Peuple Rwandais, ni ishyaka ryashinzwe n'abanyamakuru muri za 91 bari bayobowe n'uwitwa Garavir Rwabukwisi wayoboraga Kanguka, n'abandi babaga muri za Rukurambo niriyo. Ariko nyuma y'intambara basa nk'aho abantu baryo bagiye babamaze, hasigaye Mbarwa twari turirimo rifite hamwe mu badepite. Ni ukuvuga yuko politike rwose wayinjiyemo ukiri rwose no ku ntebe y'ishuri aho ngaho iruhande? Oya, nayinjiyemo ahubwo niga muri segonderi mu mwaka wa gatanu wa gatandatu, kuko ndibuka ko najyaga mva no muri segonderi naturutse batanabizi nkajya mu nama za forum ya y'amashyaka. Ubanza ari ibyo ahari ayo matwara ariyo batumye bakwita koko Sankara. Urumva uracyari mutoya aho kugira ngo ushishikazwe no kwiga ukavuga uti ariko hirya yo kwiga ibyo bintu nshobora no kugenda no kuba umurwanashyaka nkaharanira ibintu by'abanyapolitike. Urumva hari naho ngaho ako kazina ka Sankara rero kagiye gaturuka? Nasomye n'ibitabo nakundaga, urumva kubera ko nize sciences zimene nkunda ikintu cyitwa amateka, nasomaga ibitabo. Ndabyibuka ko hari abana bagenzi banjye twajyaga dukunda gusoma ibitabo tuganira kuri cyane ku kintu cyitwa revolution. Noneho nza kugira amahirwe ngo ku bitabo bibiri, igitabo cyitwa Il s'appelle Sankara n'ikindi cyitwa Sankara le rebelle, yanditswe n'umunyamakuru witwa Senina Mirado wandikaga muri Jeune Afrique w'umumarigashi. Nibwo n'abana narabisomye cengerwa neza n'ibitekerezo bya Thomas Sankara uwo ari we, mbasha kumenya uko bamukomparaga na Che Guevara, bayinterese yo gusoma ibitekerezo bya Ernesto Che Guevara. Fata uwo murongo, mpitamo uwo murongo uko nkanjye bikurikije n'amateka y'igihugu nanyuzemo. Numvaga mu by'ukuri nyuma ya jenoside numvaga mfite kwiheba, narebaga imbere nkabona avuga nti of course nari umunyeshuri w'umuhanga, nigaga ntinda tunarangiza groupe scolaire Saint Aloys Rwamagana. Ndabyibuka ko narangije mfite amanota ya mbere, inyuma yanjye hagati yanjye na Namuhanga Kase ndumva haracagamo umuhungu umwe witwa Faraho Burakomeye muri Kigali. Nari uwa mbere, Kase yari uwa gatatu. Kase buriya mwariganye muri Saint Aloys Rwamagana? Oui, twariganye muri sciences zimene. Narangije nyine muri twarangije promotion yacu ya 2003 ndo wa mbere wari uwa gatatu. Urumva rero nari n'icyo gihe turi mu twajyaga dukunda kuganira nawe histoire, kuko nawe yari azi histoire cyane n'abandi bana. So ibyo rero ibyo bitekerezo bya Thomas Sankara bya Che Guevara byangiyemo, numva yuko ibyo aribyo byose nubwo nta muryango umuntu afite, nta bavandimwe umuntu asize, dufite umuzigo ku gihugu, kuko tugomba kureba imbere hashoboka kuko u Rwanda ruzahoraho. Nuko rero natangiye kugenda ncengezamo abantu ibyo bitekerezo bya Che Guevara na Sankara, bimviramo n'ibibazo kuko Butare bajyaga gucengezamo ibyo bintu abanyeshuri, byatumaga abantu kaminuza indeba nabi, abantu bo muri za maneko bavuga ngo ndashaka kuzagumura abanyeshuri. Birumvikana kubera abo bantu n'abantu bagiye bagaragara nyine muri revolution zikomeye, no kuvuga impinduramatwara n'ubuyobozi. Urumva nawe mutuvuye turacyari ndetse no mu gihe ahubwo ibikomere bya jenoside bikiri bibisi, hanyuma noneho utangiye kuzana gutekereza ku banyapolitike, guhindura imitwarire, imiyoborere. None tukiri aho ngaho, waba ukomoka mu muryango w'abatutsi, w'abahutu, w'abatwa? Kuko ni ikintu kugira ngo abantu bamenye uwo muntu waje agatangira kuzana izo mpinduramatwara za Sankara muri icyo gihe, kandi ukaba uvuze yuko wari usigaye wibona wenyine n'iki byose, ukomoka mu muryango wuhe? Ni bya bindi sinzi ugeze kuvuga ati ndi umututsi utavangiye, nanjye ndi umututsi utavangiye. Data mama bari abatutsi bose n'abavandimwe banjye no kwa bose. Donc muri jenoside navuga ko nka 90% ry'umuryango wanjye ari kwa data, ari kwa
twari abana 8 abo twavaga indi imwe dusigaye turi 2 abo kwa data wacu navuga ko hafi ya bose bagiye barimbagura kwa mama wacu kwa mama nuko donc nibyo biraje yavuze nibyo ariko uko ari ibyo ngibyo turagira ngo duhe n'akashashi k'urumuri urumva umuntu uzanye impinduramatwara atangiye kuzana iby'abanyapolitike abandi bana muri icyo gihe barigunze batangiye gucisha makeya hari abahutu nyine bavuga bati batwambitse icyasha nubwo wenda ababyeyi bacu batisha ariko baravuga ko abahutu bose bishe nta baragenda bubitse umutwe abatutsi nabo bafite akababaro yuko ababyeyi babo abavandimwe babo babishe bamwe batunga agatoki ati n'abahutu batwiciye badashobora kuganira nabo wowe uri mu yindi si uri mu isi yawe yo guhindura ibintu mu butegetsi none watubwira muri makeya kugira ngo abantu bamenye Sankara muri icyo gihe twumva koko ufite ibitekerezo by'abanyapolitike utekereza ukundi gutandukanye n'abana bo mu kigero cye ababyeyi bawe bishwe n'interahamwe bishwe na FPR inkotanyi bishwe n'impande zose tunyuremo muri make kugira ngo dukomeze ikiganiro no ababyeyi banjye bose bishwe n'interahamwe zari ziturutse ahantu bita Nyabinyenga hanyuma bapfa nyuma baza kwicwa n'abandi twari duturanye none se muri icyo gihe biragaragara ibyo urimo kutubwira yuko wowe uratekereza ukundi abandi baragenda bubitse imitwe nyine abandi bari muri ako kababaro ariko wowe utangiye ahubwo utangiye gutekereza isi y'ejo hazaza y'abo banyapolitike bavuga ati ibintu bigomba guhinduka ntago wigeze ugira igitekerezo cyo kuvuga ati wenda nshobora kujya mu gisirikare kuko icyo gihe abantu bavugaga ati usigaye ari nyakamwe gutya akavuga ati ahantu mbona ubukire wenda najya mu gisirikare ndabyibuka uko nari ndi umwana afite n'imyaka 12 na jenoside ikirangira nanze ishuri numvaga ntarishaka uko naravugaga natekerezaga ukuntu ababyeyi banjye bagiye bahangayika kugira ngo abana bacu babashe kujya mu ishuri kuko hafi ya bose bigaga mu mashuri ya prive umwe yararangije ngo yari umwarimu muri Espanya Justin Gafrique none ntekereza ukuntu ababyeyi banjye bari barahangayitse abana ngo bige noneho hari bwo abana bari batangiye kurangiza batangiye kubona akazi kwita ku muryango noneho donc nabonaga umuryango ubuzima butangiye guhinduka jenoside birabaye barabamaze ndavuga numvaga mvuga se n'ubundi nge ndigira iki gusubira mu ishuri nyuma y'intambara byabaye ikintu gikomeye cyane ko numvaga ntabishaka byabaye ko abavandimwe banjye bashyiraho agatuza bivuga numvaga ashaka kujya mu gisirikare kenshi niraho nirirwaga ariko biza kuba ngombwa ko ababyeyi abavandimwe bashyiraho igitsure nsubira mu ishuri ndiga ndatsinda kuko nanabikunda kwiga nari umuhanga mu ishuri ubu rero turi ku mwirondoro wawe ni igice cya mbere cyo kugira ngo tumenye abo banyapolitike bacu tumenye itandukaniro ryabo imyumvire yabo urumva wowe ufite umuntu warangaje imbere ari Thomas Sankara wo muri Burkina Faso none rero Sankara Callixte wagiye umenyekana no mu ndirimbo nyinshi zitandukanye nibyo maze gusohora indirimbo zigera kuri 17 zirahari nyinshi ziri no kuri YouTube mfite channel yanjye ya YouTube yitwa Sankara Callixte umuntu ayigiyeho yabona indirimbo zanjye nyinshi none iyo nganzo muri ibyo bihe kandi bidasanzwe ubu wenda turatinda gatoya kuri umwirondoro kuko nagahebuzo urumva umuntu urokotse jenoside akaba atangiye gutekereza ibya politike mu kanya gatoya agatwarwa nanone n'injyana akaririmba indirimbo zawe hari abantu bagiye bazumva ndetse bakavuga yuko waririmbiraga na FPR inkotanyi ugira icyo bitubwira ku ndirimbo zawe ubuvanganzo bwawe bukomoka hehe kuririmbira FPR inkotanyi byo ntabwo ari njyewe kuko ntangiye kuririmba ejo bundi indirimbo za album yanjye ya mbere nayisohoye ejo bundi muri 2014 ubwo nayisohoyeho indirimbo ngira ngo 6
natangiye kuririmba ngeze muri opposition, ntabwo mbere byari morale turi mu bisanzwe, ariko nta ndirimbo yindi nigeze nkora mbere. Kubwa nuko abantu bajya, nagira ngo nshyireho wenda sobanurira, hariho abantu bajya banyitiranya wenda n'uriya mugenzi wanjye witwa Thomas Sankara hoza ari n'umusirikare muri RPF. Urumva rero, urumva aho ngaho niho hari urujijo nyine, abantu bakavuga ati uyu muntu ushinze n'ishyaka niwe ejo bundi waririmbiraga FPR none yagiye gushinga ishyaka. Turagera kuko washinze ishyaka, reka noneho tugaruke ku nganzo iyo nganzo yawe. Birumvikana ko aho ukomoka rwa Bicuma na Mpanga haziritse amateka y'ubuvanganzo, niho ukomora iyo nganzo yawe? Nigira ko bamwe bo mu muryango wanjye bagiye baniga mu mashuri ya za seminari, ariko nari mfite nka data wacu yari umuntu uririmbisha muri Kiliziya i Nyanza. Ngira ngo abantu b'i Nyanza bari bamuzi cyane, mbere y'intambara yari umuntu uririmbisha muri Kiliziya, yakundaga kuririmba. Nibwira ko ari ariko mfite muri famiye, ndumva numva waririmbaga muri ibyo bya Kiliziya. Izo nganzo zawe rero, izo nganzo zawe se ziri mu, tugaruke kuri iyo nganzo, wenda nzagera n'igihe cyo kugira ngo mparere nkuko ndimo kubitegura umwanya abahanzi n'abaririmbyi ndetse n'abanditsi, kugira ngo nabo bajye batubwira aho bakomora ibyo batwandikira cyangwa ibyo baturirimbira. Muri izo nganzo zawe ugenda ugaruka kuki muri rusange? Tuvuze ngo Karikisiti Sankara utandukanye na Thomas Sankara, naho bafite naho bahuriye, inganzo yawe igaruka kuki? Ku mibereho y'abanyarwanda, kuri politiki, ugaruka ku by'Imana. Inganzo yawe wayicamo ibice bingahe? Inganzo yanjye ndirimba ku bintu bijyanye na politike, nkaririmba ubumwe n'ubwiyunge. Bumvise nka kugira ngo ngaragaze akarengane kabaye mu Rwanda kandi kadashobora kuvugwa n'abantu. Tuvuge wumvise nk'indirimbo yanjye Akamama ndirimbamo ubwicanyi bwakorewe Abahutu, ariko uyu munsi ntago bafite uburenganzira bwo kwibuka abantu babo. Hari indirimbo mfite ivuga ku bijyanye na jenoside, iturufu ya jenoside, ko jenoside ukoreshwa nk'iturufu. Aho nkanavugamo n'abantu banjye, imiryango yanjye yose, abantu bagiye bicwa muri jenoside. Ibindi nkaririmba mu by'ukuri kwamagana ubutegetsi buriho mu Rwanda, no kwamagana by'umwihariko Perezida Kagame. Nka Zinga Karago, indirimbo yanjye yitwa Zinga Karago, cyangwa se Semuhanuka, aho ngaragaza uburyo Kagame ari umunyakinyoma usezeranya abantu bitangaza kuzajyana abantu mu ijuru badapfuye. Hanyuma nkaririmba n'indirimbo za morali rero, navuga zo gutanga icyizere ko ejo cyangwa ejo bundi impinduka igomba kuzaba byanze bikunze. Tuzakugenera umwanya uhagije Karikisiti Sankara, utubwire rwose, tucukumbure inganzo yawe. Muri aka kanya nk'uwavuga ngo indirimbo, mu ndirimbo zawe zose iyo ukunda cyane ni iyihe? Ni ikizami kigoye, ariko ahubwo navuga wenda iyo abantu benshi bambwiye ko bakunze ni indirimbo ya Semuhanuka. Iyo ndirimbo ya Semuhanuka yagiye yumvikana cyane, wenda turaza kubikomozaho kuri radiyo Itahuka ya RNC. Wigeze no kuba muri RNC, wenda turaza kubikomozaho. Nkawe ubwawe uretse iyo Semuhanuka, nkwakubwira ngo fata mu ndirimbo zawe zose, turashakamo imwe yuko ari ijyanye mu irushanwa, wafata iyihe? Niyo ngiyo, kuko niyo irimo umuziki, irimo injyana, nanjye nkunda no kuyibyina iyo ndi kumwe n'abantu. Turirimbireho nibura akantu gatoya twumve koko kwijwi ari ryo rya Karikisiti Sankara, abantu bagiye bumva kwijwi ry'Itahuka. Semuhanuka ahimba viziyo yo kujijisha Abanyarwanda, abizeza amajyambere yitangaza, u Rwanda zaruhindura Singapore ya Afurika,
none visiyo ibaye nk'imwe ya Zaire. Voilà. urakoze cyane Karixi Sankara, ijwi koko ndaryumvise numva koko niyo najyaga numva. Tuzafata umwanya wo kugaruka ku buhanzi bwawe. Reka noneho rero tugaruke rero, urumva yuko Semuhanuka nyine, Semuhanuka ubwo winjiye muri politike, uravuga Kagame. Kuki ubwo tufashe igice cya kabiri, kuki winjiye muri politike, winjiyemo gute rero? Nubwo mbere wayitekerezaga, wari watangiye kwinjira mu mashyaka, uhunze gute ko wari wagiye kwiga, bigenze gute kuki udasubiye mu gihugu gukorera igihugu? Nakubwiye ko muri ibyo buzima bwanjye bwose sinigeze mbana neza n'abariya abantu zirankoze. Ntabwo twigeze twumva ibintu kimwe kuko narebaga mu buryo butandukanye. Viziyo y'igihugu cyanjye nayibonaga mu buryo butandukanye nabo. Nari maze gusobanukirwa ubugome bw'inkotanyi, maze kubona umurongo zerekezamo igihugu ko ntaho batandukaniye n'interahamwe. Njyewe rero ndangije n'amashuri muri 2012 ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi, nasubiye naratashye mu Rwanda, nzi yuko ngiye numvaga ashaka no kurongora, dore ko abagenzi banjye hafi ya bose bafite abana bararongoye. Ariko natunguwe nuko ngeze ku kibuga cy'indege i Kanombe, nasanze inzego z'ubutasi z'u Rwanda zintegereje, baza kumfata bajya kumfungira Kicukiro muri Safe House, bamata ibibazo byinshi ngo muri iyo myaka ngo navuganaga nande, ngo nakoranaga nande. Byensiri navuganaga abantu bamwe muri RNC, navuganaga nabo, ariko nayo ntarafata umwanzuro wo kuvuga ngo fasha umuninje mu murongo. Bamfunga rero, bamfunguye bampa kondisiyo ngomba kubahiriza. Iya mbere bambwiraga nuko batanshaka mu itangazamakuru. Iya kabiri, kuko mbere yuko munga najyaga njya gukora ibiganiro kuri radio, ubuntu butangaje ya Kasiye yayoboraga. Bambwira ko nagomba nabayeho na chief editor w'ikinyamakuru cyitwa Umurinzi. Ariko naho nasohoye inkuru nkeya, ubundi hazamo ibibazo. Ni ukuvuga uriya munyamakuru witwa Gatete mu kinyamakuru cy'Umurinzi wajyaga wandikamo? Nasohoyemo numva article imwe, nasohoyemo ni muri nimero imwe. Nimero ya kabiri ngiye kuyisohora, ikinyamakuru cyose ko twumvikanye ko ngiye kurira ubuyobozi bw'itangazamakuru nkafata umurongo nge numvagamo wa kirevolutione ubu kinyamakuru. Hanyuma nteguye inkuru zose ntabwo byakunze kuko barakansorinze, yagiye kundega n'abayisirikuri mu byo ntatekerezaga. Umurongo wanjye uhagarikira. Baguhaye rero ayo mabwiriza yuko ugomba gufunga umunwa ukaruca ukarumira, ugomba no kugira utagira utarabukira. Bihagarariye aho ngaho, urabyemeye? Bigenze bite? Kubera ko nari mu maboko yabo, ndi muri Safe House, banjyanye mu kizu, ndimo ndumvikana n'uwitwa Kapiteni James, n'undi witwa Kapiteni Steven, n'undi witwa Lieutenant James, ko bambwiye bitwa. Barimo bambwira ko first of all bampa nimero ya telefone, bambwira ko nagomba kuyikuraho n'umunsi n'umwe, ngomba kujya igihe cyose banshakiye bagomba kumbona. Bambwira ko nasubira mu itangazamakuru, bambwira ko ngomba ko nta muntu n'umwe ngomba kubwira ko bamfashe. Bamfashe ku kibuga cy'indege, hari 9:30 abantu bose bareba baje kunyakira, harimo n'abanyamakuru n'inshuti zanjye, ariko bantwara bareba ibyo bakambwira ngo mbigire ibanga. Aho ni nabona nabatereye, navuga ari nk'igipindi, ndavuga ariko se murafata umuntu waje yizanye mukajya kumufunga, ubusa abantu bose ejo nimubona babyandika ntimuzabona ko ari mwebwe muri kwangisha ubutegetsi. Ngewe ndahari, igihe cyose muzashakira muzambona. Ikindi cya kane bambwiye nuko bambwiye ko ngomba kujya gushaka secretary general wa FPR Ngarambe, hanyuma nkarahira muri FPR, kuko imyaka yose yari ibaye muri kaminuza nayo narahiye ko nashobora kujya muri FPR, njyaho kugira ngo njye muri FPR wacu. Ariko ubwo narabibemereye, babwira ko nzajya ko nzabikora kugira ngo bandeke. Ariko ubwo muri mayindi yanjye hahise hazamo ikintu kinini, ni gute nshobora gusohoka noneho nkagenda for once nkarwanya FPR ku mugaragaro. Ubwo narabipanze, biba ngombwa ko ubwo narabipanze, urumva ari mu kwezi kwa karindwi, mu kwezi kwa gatatu nca mu byatsi, fata inzira rero yo kujya muri RNC noneho nkarwanya FPR ku mugaragaro. Uca mu byatsi bishatse kuvuga uca inzira ziriya za kinyarwanda zigenda zigufasha umuntu agasohoka mu gihugu atiriwe anyuze ku mipaka izwi yose.
oya nabanje muri iyo minsi kuko naye nabaye umwana mwiza nemera guca bugufi nabo ariko nge narimo nkora imibare yanjye ngomba gusohoka narabanje njya Uganda njya kuverifya ngo ndebe ko nta kibazo ufite ku mupaka gerayo marayo nk'icyumweru mbona nta kibazo ndagaruka basi ubwo mitapanga noneho gusohoka burundu. Urasohotse burundu rero ubutinje mu gice cya kabiri. Muri iki gice cya kabiri noneho ugiye kutubwira ukuntu noneho ugiye kurwanya FPR Inkotanyi. Reka tubanze muri aka kanya twumve ako karimbo kawe Semuhanuka. Semuhanuka ahimba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhindura Singapuru ya Afurika none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire Semuhanuka ati mu cyerekezo 2020 igihugu kizaba gifite amashanyarazi ahagije nyamara dukeya duhari kudusaranganya n'iy'amazi make harirwa imfizi ugasanga mu mavuriro hirya no hino mu gihugu ababyeyi babyarizwa ku dutadowa twa peteroli mu gihe kuri Muhazi inka za Semuhanuka zikamwa zimurikiwe amashanyarazi atemerewe no kubura n'isegonda na rimwe. Semuhanuka mu kinyoma cye ati ubuvuzi bw'u Rwanda uzaba ari igitangaza n'abanyamahanga baza kwivuza mu Rwanda. Wagera mu bitaro bikuru bya kaminuza ugasanga abarwayi basangiye agatanda ka santimetero baryamye muzungu wa ine abarwayi bakarushaho guhuhuka. Semuhanuka ahimba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhindura Singapuru ya Afurika none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire muri iyo viziyo 2020 ati ubukene tuzaba twarabucogoje nyamara mu myaka ibarirwa ku mitwe y'intoki dusigaje ngo tugere muri 2020 bwakiyongeye gutongora mu bibondo by'u Rwanda. Injyajyari cyangwa se injyamugambi zimwe henshi bita imvunja ziravuza ubuhuha hirya no hino mu biturage niyo Singapuru ya Semuhanuka. Semuhanuka ahimba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhindura Singapuru ya Afurika none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire muri iyo viziyo yubaka kapitalizimu ya kinyamaswa umuturage uhawe akabwana k'ingurube akumvishwa ko yateye imbere kabaye nyamara abategetsi batunze ubushyo bw'inzungu bakaganya bavuga ko zidahagije tumaje kumva rero ako karimbo kawe kaduhaye icyanzu cyo kugira ngo tusimbuke turebe noneho ugiye kurwanya ubutegetsi ku mugaragaro banza ari naho haturutse iyi njyana yawe koko Semuhanuka. Bigenze bite rero usohotse noneho burundu? Sohotse burundu ambisiyo zanjye ziri mu mutwe ubutegetsi bw'u Rwanda amaze kubona ko nta kintu kubukuraho n'amagambo bidashoboka. Ikintu cya mbere natekerezaga nabajije njya kwinjira muri ANC nabajije
byari byose RNC irimo abasirikare bakuru, irimo Kayumba, irimo Karegeya, ifite umutwe wa gisirikare. Uwo twaganiraga nawe wari umwe mu bayobozi ba RNC, namubajije musubirisha inshuro zingahe mufite ingabo watubwira niba atari ibanga uwo muntu mwaganiriye umubaza ibyo bibazo nk'umurevolutionneri gutyo mufite ingabo yes. Ntabwo namuvuga cyane ko atanagihari, ntazi, sinzi nimba ntakiriho, agomba kuba arimo yagize ibibazo, ariko voilà. Muraganira uti mufite ingabo. Aragushubije ngo ikiri yakwijeje ko ingabo zihari, akubwiye ati se turemo kwisuganya tuzazishaka, bigenze bite? Yambwiye ko nje mu gihe cyiza, ko gahunda yo gutaha iri hafi, basi ndavuga nti ibyo nifuzaga ndabibonye. Ninjira muri RNC, ubwo ninjira muri RNC, Karegeya yari agihari. RNC ikiri umuryango, twavuga umuryango wunze ubumwe, ari bwa bundi, wenda ni bwa bundi bw'umuryango wunze ubumwe bwa Afurika utabaho. Abantu twizera yuko RNC ari umuryango ukomeye, kandi koko bagaragaza n'ibintu koko bikomeye byerekana yuko kubera ko bazi ubutegetsi uko bwagiyeho, imbaraga nke bufite, imbaraga nyinshi bufite aho byagendera kugira ngo babuvaneho, bari bose bakiri hamwe na ba Rudasingwa na ba Kayumba na ba Karegeya. Ubibonye gute rero winjiye muri RNC, wakiriwe gute? Ninjiye muri RNC ndabyifu, imbere ya mbere nahise njya mu noneho kwandika. Na ikinyamakuru cya RNC cyitwaga RNC News Online cyari kigikora, ubwo ndakibyukije njye n'umugenzi wanjye witwaga Jean Paul Karekezi, nangiye kwandika inkuru, ariko noneho nangiye kwandika inkuru nitwa Nkunze u Rwanda Mihigo Alex, kuko nari mfite network nyinshi mu Rwanda. Nashaka kugira ngo target yanjye nari mfite, nagira ngo nkomeze maîtrise situation mu Rwanda. Nabonaga rero nintangira kwiyexposa cyane n'amazina, abantu bo mu Rwanda kubera n'ubwoba bashobora gutinya, noneho nkaba natakaza network zanjye, kandi nashaka gukomeza gukontrola igihugu ndi hanze. Ubwo natangiye nitwa Nkunze u Rwanda Mihigo Alex, ariko bivaho mpita noneho njya no kuri Radio Itahuka ndakora. Nyuma noneho nza kubona ko ntiyavuga n'ibya bindi bavuga ngo nta handi ngo hamafene, noneho nderura ubwo basi Nsabimana Karisiti, noneho ntangira gukora. None se Nkunze u Rwanda Karisiti, Nsabimana Karisiti Sankara, uwo Nkunze u Rwanda kuvuga ngo wari ufite network ngo zikomeye i Kigali, kutigeze uba umusirikare, utagize gute ibyo bintu wabisobanura abatwumva, kugira ngo abantu bumve izo mbaraga wari ufite zidasanzwe zo kugira ngo ukomeze umenye amakuru y'igihugu, ushyire ku karubanda FPR Inkotanyi n'ibibi byayo, wabigenzaga gute? Mugabo we, ubuse reka nkubwire ko abantu twiganye ubu bamwe bamaze kuba abaminisitire, bari bandi imbere bato, cyangwa se ari n'abari inyuma. Hari abandi ni abasekirite, ni abaguverineri b'intara, abandi bari mu nzego, ni abaofisiye muri polisi, ni abaofisiye mu gisirikare, muri za NSS, mu nzego z'ubuyobozi zose. Generasiyo yanjye niyo iri kuyobora. Ubwo urumva rero ntago, kandi abantu tuziranye bose muri kaminuza y'u Rwanda twari abanyeshuri ibihumbi 10, nari umuyobozi bose ya bose tuziranye, muri za segonderi aho niziranye nize. Byere byose ndumva nta murenge w'u Rwanda wajyamo ngo umuremo umuntu nzi. Ni muri urwo rwego wari ufite imbaraga, ni ukuvuga twavuga yuko nk'uko izina rya Sankara ribivuga, wegeraga rubanda rugufiya ushaka izo mpinduka, ariko hari ahantu navuga ngo hari hasigaye kugira ngo uzameneremo naho uhagere, nk'ibyerekeranye no mu gisirikare. Urumva nubwo wari ufite izo mbaraga zo gucengera ukamenya ubuyobozi uko bukora, ari abo muri za ministere kubera ikigero cyawe batangiye gufata imyanya hirya no hino, ariko igisirikare kiracyari urukuta rukomeye ngira ngo ugomba nabwo kumeneramo kugira ngo umenye uko imbere bihagaze.
mbo ntabwo ari ngombwa reka cyane kugira ngo umenye amakuru uretse ko nakubwiye ko nabo barimo kandi none uyu munsi nituvugana nabo barahari ndavuga muri icyo gihe wumvaga koko nubwo winjiye muri RNC baguhaye gukora muri icyo kinyamakuru New Zealand wumvaga ushobora no kubona amakuru asesuye mu gisirikare cyangwa ni abo wakoranaga nabo babaye abasirikare bakomeye bakayumba Nyamwasa bakaregeya n'abandi bagufashaga bati bakagushyira en contact bakaguhuza n'abandi basirikare basigayemo imbere kugira ngo nibura ayo makuru uyasohore? Nibyo nshaka kugira ngo tubwire. oya ntabwo ari uko byari bimeze, ni network zangiza abantu tuziranye, navuga bampa amakuru nziranye nabo kuko hari n'abanyamakuru benshi twari tuziranye i Kigali, so mu nzego zose zitandukanye ibyo byose nari mfite kubona amakuru byaranyoroheye. Amakuru rero ushinzwe ibintu byo gusakaza amakuru byo kuvuga ububi bwa FPR Inkotanyi, RNC rero ikwakiriye gute? Ubaye umucuranzi wayo? Ntabwo nari umucuranzi wa RNC, nagiye guhimba nyuma yo kwica ofete bamaze kwica Karegeya. Bamaze kwica Karegeya nabonye ko intambara iyindi sura. Ndabyibuka ko nahise mu myigaragambyo twakoze kuri ambasade yo kwamagana, nari imbere nshyiraho morale, nubwo nabonye ko noneho ni n'icyo gihe nafashe icyemezo cyo kuvuga ko ngomba noneho ku mugaragaro ntacyo gusohoka kigihari kuko Karegeya yari nk'umubyeyi wacu, yari umuntu wumva ubwira ikibazo, ngira ngo yaba gihari nta bibazo byinshi byabaye byose babigiranye atora kuko abantu benshi hafi ya twese twamubonagamo. So narakoze rero ndabwo nta gihari ngombwa ko ngomeza gukora, njya muri mobilisation kuri radio, ndaririmba indirimbo, mpimbira RNC indirimbo. Gahunda yari ukugira ngo nyine nkomeze RNC nikundisha abantu, ndebe ko twasunika ubwo dukuru buriya butigisi bwari bumaze kwica Karegeya. Kuvuga no gutaruka rero uyu kugira ngo ukundishe RNC abantu barakumenye koko muri izo ndirimbo zihamagarira impinduka kandi abantu bemeraga ko izo mpinduka ziriho. Dusubire inyuma gatoya kugira ngo noneho duhite twinjira mu impamvu ubutakiri muri RNC. Ukinjiramo uwo muntu waramubaje ati mufite ingabo, nicyo kintu cya mbere yagushubije ngo iki? Ntago twigeze tugisubiza icyo kibazo. Nabikubwira ariko nigeze kubikubwiraho, nkubwira ko bambwiraga ko zihari bari kubyubaka ariko ko ari amabanga ya gisirikare, ko bakibikira ibanga. So icyo numvaga n'ibyo byo kuri radio, nubwo nakoraga kuri radio ariko iteka nahoraga mbaza ndashaka ndi umurevolutionnere, kandi kugira ngo umurevolutionnere wuzuye nuko tugomba guhaguruka tukarwana n'uriya mugabo. None se hari muri 2014 so turakomeza muri ibyo n'abagenzi banjye kuko ngira ngo nimba harigeze ubona kongere y'urubyiruko ya RNC yabaye muri Cape Town, narindi mu bayobozi turimo tuyorganiza tumobiliza urubyiruko kugira ngo kuko ntabwo ishyaka rishobora, ntabwo waba uri ishyaka rivuga ngo rishaka gukora impinduramatwara udafite icyo bita groupe shock y'urubyiruko. Groupe shock birumvikana. Muri icyo gihe no muri RNC harimo n'organiza n'urubyiruko rwa RNC, njye na mugenzi wanjye witwa Ronald Gumera wayoboraga icyo gihe. So turorganiza urubyiruko rurashyuha, warabibonye muri kongere y'urubyiruko hari dukeye, bimwe bavuga ngo abantu bari ngo barasharamye, twari dukeye. Iriya kongere twayiteguye mu buryo bugoranye wa mugabo kuko twagomba kujya kuyikorera Cape Town kandi turi Johannesburg abayorganizaga. So tujya muri ibintu bya budget, dusanga ibintu bya budget bisaba amafaranga menshi, avuga ati amafaranga ntiyaboneka, twemera kugenda na za train na gari ya moshi n'ikigari ya moshi iminsi ngahe mu nzira kuko twari dufite minaso twagira ngo twerekane ko RNC ifite ingufu, bwari mu buryo bwa propaganda no kugira ngo twungunge n'urubyiruko. So ibyo byose ariko harimo abatarabyishimiye ndetse bavuga ko bazahaguruka bakabirwanya kuri urwo rubyiruko kuko ngo badashaka ko urubyiruko rugira ingufu. So njye nabonaga ndimo ngenda muri sens opposé ahubwo kuko
ndimo ngenda mu bintu biri macu. ni ukuvuga abahagurutse mukabona babirwanya nabo muri RNC imbere cyangwa ni ubutegetsi bw'i Kigali aho ngaho muri Afurika y'Epfo intore z'i Kigali zari zihasesekaye diaspora yaho nk'uko twagiye tubibwirwa na Mubarak yarakoraga cyane ishaka kwigarurira abantu bose. Iyo twari duhanganye diaspora ariko nta n'icyo yari natwaye kuko nta nubwo twanayitinyaga kandi n'ubu ntitunayitinya, ariko cyari kibabaje nuko warwanyaga ibyo ngibyo ahubwo ari umuntu nawe wagakwiriye kuba nabishyigikiraho muri RNC. Bishatse kuvuga yuko yari afite akaguru kamwe muri RNC akandi cyangwa amaguru n'amaboko byose biri i Kigali. Oya ni umuntu umwe no muri piliye za RNC ntabwo ari iki kibazo. Ikibazo ni uko yavugaga ko sinzi icyatumaga bitera abikora, ariko niwe wabisubiza icyo kibazo, niwe wagisubiza, ariko ni umuntu wo muri RNC 100%. N'ubu aracyarimo cyane mu bayobozi bakuru n'umwe cyane ari no mu batumye tuva muri RNC. Niba atari ibanga ntabwo wamutubwira? Oya ntabwo ngira ngo abantu bose abo muri RNC baramuzi. Yaje kubiganiraho baramuzi, ubwo reka tubirekere interine. Mubirekere ngo imyenda yanduye bayimesera mu gicumbi cy'urugo mu gikoni kugira ngo abo hanze batabimenya. Reka noneho twikomereza ikiganiro cyacu rero. RNC ubwo irakuze abantu bagira icyizere, ni ikintu cyagiye kigaragara, ariko nyumiza gucikamo ibice. Igice cya mbere kigaragaye yuko hari abantu muri politike bayivuyemo ndetse b'abahutu, ntawutinya kubivuga, bariya ba Murayi barikubuye baragiye na ba Rusesabagina. Ubyakiriye gute? Rusesabagina we yagiye mbere, yagiye ntaraza muri RNC, ahubwo njye ndi muri RNC habanje kugenda ba Murayi bamaze kugenda, nza kumirwa cyane birambabaza kuko hari ibintu byinshi umuntu bimwe mbona ubwo najyaga nganira nabo personnel matuka byari byose najyaga nganira na Rudasingwa, naganiraga na Musonera cyane. Rudasingwa ntabwo ari cyane, ariko ibibazo byari bihari muri organisation byumva narabimubwiye, nawe yarahanabizi, ariko naje gutungura kuki waganiraga cyane na Musonera kurusha ba Rudasingwa kurusha abandi? Nuko we ari mu kigero cyawe cyangwa hari utuntu muhuriyeho tw'umwihariko, ibyo twita les affinités? No, ariko Musonera ni n'umuntu w'iwacu Nyanza, ni w'iwacu Nyanza, ziranye n'abantu n'abakuru banjye, ziranye n'umuntu wo mu rugo, urumva dayeri ni umuntu ni famille kuruta n'ibindi bintu byose. Mukaganira rero ukumva ubonye biragutunguye icyo kintu, mu kiganiyeho na Musonera umugejeho ati ni igikuba gicitse muri RNC nubwo tudashaka kubishyira ku karubanda. Mu biganiyeho wumva igitekerezo abifiteho ni ikihe, kuko we waruguye mu gahundwe, waruguye mu gahundwe bikuyoboye? Na mbere njye nari isanzwe mubwira uko nabonaga organisation uko iyobowe, narasanzwe mubwira amusobanurira, twaraganiraga ubuzima bwa organisation. Hanyuma ndavuga muri Afurika y'Epfo uko nabonaga polisi za RNC na RNC numvaga ndiriminga nifuza kwibaho. Hanyuma bavuyemo na Rudasingwa turasiga, bumva bavuyemo turasigara dukomeza guhanyanyaza, ariko tuza kubona ko sanova pa dufata icyemezo cya nyuma tuvuyemo. Otherwise navuga ko ubundi umuntu yagakwiriye kuba nge Karegeya agipfa nibwo nagakwiriye kuba narasezeye muri RNC. Nibwo wabonaga ibimenyetso bigaragara simusiga yuko icyo kigare gishobora kuroha abantu? Ntabwo navuga kuroha abantu, ariko navuga ko icyerekezo cyanjye nk'umurevolutionnaire nari ndimo nabonaga bitamacinga. So nakomeza kwihangana nibwira ko ibintu bizahinduka, kugeza ubwo mbonye ko kwihangana ari headache, ari ibintu bitera umutwe umuntu gusa, ahubwo mumaze gufata icyemezo na bagenzi banjye cyuko tuvamo tugashinga rero. Noneho rero
ubwo hagati aho ngaho nyine bamurayi baragiye habanje kugenda uwo Rusesabagina abishyira muri ya mvugo y'ikinyarwanda y'ikiganza n'ikinyenduga ngo ayegukiye ibikorwa byo kwita ku kiremwa muntu, ariko biza kugaragara nyuma y'uko bari bafitanye ibibazo, ahubwo bwari uburyo bwo kugira ngo adashyira ku karubanda ibibazo bafitanye. Nyuma yaho ba Rudasingwa baragiye, bamusonera inshuti zawe baragiye, wowe uragumije urahanyanyaje bigeze noneho aho amazi arenze inkombe, uravuga uti nanjye mvuyemo. Wowe ujya kuvamo wavanyemo wabitekerejeho ujyana n'abandi bantu, ubu ngubu wenda tugiye kuza kugarukaho kuri uwo muvuma yanyu, cyangwa niwe ku giti cyawe abandi baje inyuma nabo bamaze gushishoza? Mwari mwabitekerejeho muri abantu nka 2-3 bangahe kugira ngo wenda muzahure mu mushinga wo gushinga muvuma yanyu, cyangwa ni ikintu cyagiye kiba ku muntu ku giti cye? Birumvikana ko twaganiraga nabo bagenzi banjye, hanyuma dusa nkaho twaviriyemo igihe kimwe, ngira ngo n'inkuru yabereye icyarimwe mu gihe. Ni ukuvuga mwari mubiziranyeho, uretse yuko mwahanye amatariki, wenda umuntu akavuga ati njyewe bigeze iwandabaga reka nsohoke, niba mwebwe mugihanyanyaza muzakomeze, tuzareba niba mutazankurikira? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo muzankurikira, ahubwo kuko twese twumvaga ko icyerekezo, twarabiganiraga ibyo ari byo byose, ari ngewe, ari Kamira, ari Abegari, ari Kasima, ari Sherifu, twarabiganiraga tukareba tukabona ko turavuga dutelefone ko umuntu ashaka ko aho twerekeza icyifuzo cyacu tufata icyemezo, turavuga dutelefone ko dushaka ko twaca indi nzira. Ubu turi mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu, nyine tugiye kuvuga muvuye muri RNC, noneho mushinze muvuma cyangwa se n'ishyaka, muraza kutubwira ibyo ari byo. Muri icyo gihe mugenda bagiye basezera hose muri RNC, hari ibintu nibura twavuga nka 3 byagiye bigaragara, abantu wenda bakabivugaho wenda ntibabisesengure, byatumye abantu RNC igenda icikamo ibice. Ikintu cya mbere bavugaga yuko mu gihe cya bamurayi n'aba Rusesabagina hari ikintu cy'ivangura ariko litagaragarira buri muntu wese, abahutu ku buryo ngo batiyumvaga muri RNC. Ikindi cya kabiri cyagiye kigaragara ni ibyerekeranye n'inyota y'ubuyobozi, ndetse n'amafaranga no gushaka kwiguzaho umutungo, abantu bakabikoresha nabi. Ibyo byavuzwe mu gihe cya Rudasingwa na Musonera na Bangarambe. Noneho mu gihe cyawe rero usohoka, waravuze ati abantu bagumije gutegereza izo mpinduka, nk'uko wabivuze mu ntangiriro y'uko wifuzaga igisirikare, atariko turabona duswata, ati ntago nshobora gukomeza kugendera muri ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo ibyo mwijeje abantu nibaringa. Naba nkoze incamake y'ibibazo bikuru wenda byagiye umusemburo, ntago ari umusemburo, byagiye biba ahubwo uburozi muri RNC. Byinshi mu byo uvuze niko byari bimeze, ariko njye nk'uko nabivuze njya gusezera muri RNC, nta nubwo nibwiraga ko wenda ibintu turi bigarukeho cyane, kubera ko sinyishaka kubitaho umwanya, ariko kuko uri umunyamakuru sinagutegeka ibyo ugomba kumbaza n'ibyo utagomba kumbaza. Ni ngombwa kugira ngo tumenye umuvumo washinze, ese ibyo bintu ntabwo bishobora nabyo kuzayiranga. Ni ukugira ngo dusize umusingi, tumenye aho muvuye n'aho mugana. Njye nk'uko nabisobanuye, nabonaga turimo twubaka umuntu, twubakira famiye, turi gukorera famiye, turi kubaka umuntu, kandi icyo ni icyaha kizira muri revolution, muri principe. Nabona kugira ngo twubake system ikomeye, turimo twubaka ikintu kimeze nka kimwe cy'ikindi. Uwo muntu mwubakaga, niba atari ibanga, Karisi Sankara Nsabimana, watubwira uwo ari we, izina ry'umuntu? Nk'uko nabikubwiye, ntabwo nshobora kubisiza nkubwire kanaka, ariko nzi ko abo twabanaga bazire ya leta, kuko twabivuga, narabivugaga ku mugaragaro, rega ntabwo natinyaga kubivuga ngewe. N'uwo muntu se ukabimubwira nawe imbone nkubone cyangwa?
nyir'ubwite bitari rimwe bitari kabiri mbona avuga ko atari umwe wenda navuga ko ari babiri wenda bafite uko bakora nanjye ariko mugaragaro kuko njye nagize erega mbere kugira ngo dusezere nafashe umwanya wo guhamagara ubuyobozi naragerageje ndumva narahamagaye umuntu nahamagaye umwe mu bayobozi bakuru hariya twafataga nk'umuyobozi muri twese muregera ndamureka situation uko imeze dukora inama muhamagara n'abandi bayobozi mwereka situation uko imeze mubwira ko ibintu nta hantu bitwerekeye nta hantu dutangiye n'ifipiri ko ibintu bikore nta hantu ushobora kutugeza bimubwira turi n'abandi bimubwira rimwe bimubwira kabiri ariko byose nabonaga nta kintu bihindura ahubwo dukomeza kubaka izina ry'umuntu ndavuga ariko se Karisiti nanze guhakirizwa ku nkotanyi Kigali ziri no mu mpembe noneho nje guhakwa ku muntu se utari use ibi ngibi ni ibiki niba nubwo wagomeje kubigira ibanga nka rya rindi rya FPR inkotanyi ariko hari ibintu Rudasingwa yagiye avuga ati turubaka izina ry'umuntu uwo muntu aranamuvuga rwose ati turubaka izina rya Kayumba Nyamwasa ati nibyo byatumye mva no muri RNC niyo mpamvu mbasezeho yarabivuze ku mugaragaro ndetse amuhamagarira yuko bahurira no mu biganiro bitandukanye haba ku ijwi rya kuri BBC haba no ku yandi maradiyo kugira ngo asobanure ndetse n'ahahagaze mu byerekeranye n'ubwicanyi bwabaye ku banyarwanda cyane cyane ibyo bamurega nko muri Giti n'ahandi ntago tubitindaho ndumva abumva barumva izina ry'uwo muntu naba ari iryo ngiryo niba nibeshye bazanyomoze niba nawe bizaba ngombwa uzongera tubwire niba hari undi muntu izina ry'umuntu wubaka agatari uwo nguwo twikomere burya n'uhigimye abavuze kandi icyabavuze abantu bagomba kujya bacyumva mu kinyarwanda nuko nguko nyine dusobanura ibintu tukomeze rero noneho uravuze uti noneho impinduka ndazishaka uzishatse gute rero kuki ugiye kuzishakisha wubaka uhimba icyo wise muvuma tunyuremo muri makeya impamvu wafashe iyo nzira yo guhimba iyo muvuma inzira twari twiyemeje yo kugeza ku banyarwanda ku mpinduramatwara muri RNC mbonye ko idashoboka mbonye ko iyo nzira kuri ngewe idashoboka na bagenzi banjye ibintu byari bibiri cyangwa se bitatu turahitamo kumanika amaboko twishyire Kigali turahitamo guturama duceceke twigire ba ntibindeba cyangwa se turashaka indi nzira tunyuramo yo gukomeza urugamba kuko urugamba icyo twari twiyemeje cyari kitaragerwaho twafashe iyo nzira ya gatatu rero yo gukomeza urugamba tugashaka umuyoboro tunyuramo noneho turi ikipe y'abantu tubyumva kimwe b'abajene badafite amateka barwana nayo y'ibyo basize bakoze bavuga ngo ejo bundi nzajya kubazwa ibyo nasize ariko Karixi tukiri aho ngaho uvuga ngo badafite amateka y'ibintu bashobora kubazwa hari ibyo abantu bavuga bati abo bantu nubwo nabo bavuga ngo ntacyo babazwa ariko hari ibyo babazwa ngo hari abavuga bati hari abagiye batunga agatoki nkawe ntago nareka nagira icyo nkwisha hari n'abambwiye bati hubwo uriya muntu wirwa hariya sakuza acerensa ntuzarenise ati nawe ari mu bantu bahekuye Nyanza ni ukuvuga guhekura Nyanza bashaka kuvuga ngo watungaga agatoki cyane utungiye agatoki Nyanza ngo bakamubohera inyuma abakada n'abasirikare ba FPR urumva icyo cyasha nawe uragifite reka nze ngusubize cyangwa icyo kiranoroshye kuva 94 kuva 94 nasubiye igacu inshuro zitageze no d'abord nari mfite imyaka 12 ikindi jenoside yanabaye naraga gacu ikindi nta n'umuntu iwacu nakubwira wari usigaye kubera ko abahutu bari bari inkotanyi zarabishe zarabamaze abyumva icya gatatu nabaga i Kigali kuko nta muntu wari uhari iwacu sinajyaga iwacu ngiye gufata ibyangombwa Nyanza icyaka nuko uzagenda ubaririze neza biriya bintu byitwa ngo ni gacaca nagiye muri gacaca rimwe muri 2007 njyanye n'abana twiganaga icyo gihe nayoboraga abanyeshuri Butare nibwo nagiye muri gacaca iwacu i Nyanza yabereye ahitwa i
twabicuma no igisake aho ari ibiro bya segiteri gacu nagiyeyo rimwe rudori ndi kumwe n'abana bagenzi banjye icyo gihe cyo nahavugiye narababwiye njye ibintu byo kugira ngo abantu ndababwiye ni mureba aka gasozi wacu byatwunguye iki ibintu byabaye ubona ndi kumwe n'abana bamerekeje kandi muri abo bamerekeje twiganaga i Butare kandi bari bagutezeho amakuru ngo utunge agatoki ushinje kanaka uyu n'uyu batunguye imbere y'iyo gacaca. Yes, ariko uzabaza iperereze nimba hari umuntu n'umwe nigeze ashinja ndi gushinja ze ko ya jenoside yabaye n'ahari ko ntabirebaga ni uwo munsi rudori nagiye mu kitwa gacaca kuva icyo gihe reka twikomereze ako ngako kari akantu burya ngo ntawubura umwanzi ntawubura n'umuhimbira ibintu niba koko abo bantu bagenda babivuga nk'uko hari ababimbwiye bazaza n'ibimenyetso koko urumva koko wari ukiri mutoya niba koko hari n'uwo watunze agatoki abo bantu bazabishyire ku karubanda ubu wabaye umuntu public ntabwo ari ibintu byo guhishira reka tubifate nk'amazimwe Karisi Sankara noneho Karisi Sankara rero ubonye yuko ati ibintu ni bitatu mufashe ikintu cya gatatu muravuga uti twebwe tugomba gukomeza tugashaka uburyo bw'impinduka bigenze gute rero kugira ngo kusanya abasore abantu muhuje ibyiyumviro mushinge iyo muvumo urumva nyine twari tuvanye muri RNC icyo twakoze no kwiorganiza tugahuriza hamwe imigabo n'imigambi dushinga muvoma twegera n'abandi bantu tutari turi kumwe muri RNC bavuyemo mbere nka Marara n'abandi yadufata icyo cyemezo cyo gushinga RRM rero dusobanura icyo ari cyo kugira ngo abantu babyumve Karisi Sankara. RRM ni muvoma nyarwanda iharanira impinduramatwara cyangwa se Rwanda Revolutionary Movement twashinze ku itariki 28 z'ukwezi kwa 10 ya 2017 intego yacu yibanze ikaba ari ukugira ngo dushake uburyo ubutegetsi buriho bukorera umuntu umwe bw'agatsiko tubukura mu maboko y'agatsiko tukawusubiza mu maboko y'abanyarwanda. Uyibereye rero umuyobozi uturimo kwinjira rwose mu kiganiro neza iyo mpinduramatwara impindurabuyobozi urumva yuko biracyajyana muri ya njyana yawe akazina bakwitiriye Sankara Thomas Sankara wo muri Burkina Faso urashaka impinduramatwara rero iyo mpinduramatwara uyinjiyemo urabona iyo mpinduramatwara yawe itandukanye na RNC wari urimo cyangwa ni uburyo abantu bavuga bati ntaho bitaniye wenda nuko yihuse akabona ibintu bitihuta tuvuge nko mu bintu icyo twita ideology ibyo twita ibitekerezo bikuru biranga iyo mpinduramatwara yanyu bitandukanyeho na RNC mukomokamo abenshi nubwo hari abandi bakomoka mu yandi mashyaka impinduramatwara yanyu itandukanye n'iyandi mashyaka ni iyihe? Erega icyo nakubwira na za MRND cyangwa se na za FPR mu nyandiko zanditse nta nashyaka uzabona ryanditse ngo rizica abantu cyangwa ngo rizaniga abantu cyangwa rizakubita abantu no bose ibyanditse byose bari ahenshi usanga birajya gusa nta gishya navuga tubwire ibitanditse iyo mpinduramatwara koko nkuko namwe muri urubyiruko nanjye turahahuriza ibyo byanditse ntabwo ari byo bishyirwa mu bikorwa kuko naho ngaho twavugaga ntabwo ari kwibasira RNC nabi ibyanditse ntabwo ari byo nyine byagiye bishyirwa mu bikorwa mu yandi mashyaka naho nuko nguko haba hari akandi kantu kwihishe abantu bagize nkamwe tuvuge nk'ibibazo bikomereye igihugu cyane nk'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda dufata urugero muri 59 mwari mutarabaho nanjye nari ntarabaho 6 na 4 na 5 na 7 ibitero by'inyenzi 7 na 3 bikaza bikagera 9 hanyuma none bikagera 9 na 4 nkaho hantu iyo bavuze bati ufate wenda urugero rufatika habayeho jenoside yatangiriye muri 59 nkamwe nk'iyo mpinduramatwara kandi nabyo biri mu byo tugomba guhindura muhagarara hehe kuri icyo gitekerezo cyo abazamuye ngo jenoside yateguwe muri 59?
ibivugwa na FPR ibyo byose kuri njyewe byinshi ni nonsense kuko ni ibintu ivuga kugira ngo ibashe kubona uko ikomeza kugira ngo ifate igice cy'abanyarwanda majorite iyishyire mu bucakara bw'igihe cyose icyo nemera njyewe nshingiye ku mateka y'ejo bundi 94 ibintu nabonye 94 nge ntago na 94 iriya minsi ijana nayibaye mu Rwanda ari ndi mu Rwanda na nyuma yaho byemeje ibintu byose byabaye mu Rwanda narabyirebeye aho narindi ibindi bimwe turagenda dusoma ibitabo bya Jodiriva bifite bijya gusa n'ibyo natwe babwiwe cyangwa se cyabayeho abamwe mu bahutu b'abaheza nguni batwiciye abantu yica abatutsi ku manywa y'ihangu isi yose bireba inkotanyi zica abantu zo zica abahutu zica n'abatutsi byabaye urumva inkotanyi jishe n'abahutu n'abatutsi aho ngaho nkeka yuko muri ya ideology hatandukanye hari n'ibyo RNC nawe yigisha ngiye uyu munsi rega ntuze kumbaza cyane ibya RNC kuko sindi umuvugizi wa RNC nta nubwo nkiri muri RNC urumva niko ndakubwira ngiye ibya RNC ndakubwira umuyobozi wa RNC uko tubona amateka y'igihugu twebwe turavuga tuti abo bantu bishe abantu FPR yahekuye u Rwanda igice kinini cy'ibibazo u Rwanda rwagize FPR yakigizemo uruhare ariko uyu munsi kuko ari ku butegetsi amateka yandika yajyana faveri yayo ku nyungu zayo ariko ndagusubiza reka nkusubize inyuma gatoya nuko wari uvuze ngo FPR yishe abahutu ariko yica n'abatutsi ariko ntago wari ukomoje yuko abantu ba MRND cyangwa se ubutegetsi bw'abahutu bwariho bwishe abatutsi bukica ndetse n'abahutu hari n'abahutu bwikijije ariko aho bitandukaniye nuko bo muri MRND rega buvuga n'ubutegetsi n'aba bari kumwe bo barafashwe barahanwa none se muri FPR hafashwe hahanwe umunsi abantu bidegenge n'intwari rega dukeneye ubutabera ku mpande zombi ntabwo ikibazo gihari cy'amateka y'u Rwanda nuko uruhande rumwe rwakoze ibyaha rwahanwe mu gihe urwakoze ibyaha rundi nirwo rwabaye umucamanza ruba n'umushinjacyaha icyo dushaka guhindura ibyo rero ntabwo bizahindurwa n'uwagize uruhare mu gukora ibyo ngibyo bizahindurwa n'abadafite icyo bikanga none Karisi Sankara nko kuri icyo kintu ko gikomeye ati abo bantu bakoze ibyaha nabo bakeneye gutunguzwa imbere y'intahe wa mugani w'abarundi kabakubita mu gahanga ati igice kimwe nicyo cyatungukijwe ibyo bintu urwo rushashi rw'urumuri urubonye ubu ngubu cyangwa ukiri na hariya muri RNC ntabwo ari ukuyikoma kandi nta nubwo ari uza kuyivugira icyo kintu warakibonaga wavugaga ati wenda warabibabwiraga ati ariko hari n'indi ntambwe namwe mugomba gutera abantu bo muri FPR nabo bagakubitwa intahe mu gahanga warakibonaga cyangwa n'urumuri ruje ejo bundi maje gushinga iyo mpinduramatwara yawe ibyo bintu ni ibitekerezo nzi kuva kera reka kuko FPR nayo yatwiciye abantu batandukanye urabyumva yamaze abaresikape yamaze abantu bari mu Rwanda yamaze ibiki ariko nukuvuga ngo uyu munsi kuvuga ngo nayibonaga ndi muri RNC cyangwa ngo mbibona uko nabibonaga ni nako n'ubu mbibona ariko ikibazo gihari se uyu munsi turabikora dute ko nta butegetsi turi mu birometero ibihumbi n'ibihumbi abakoze ibyaha bari mu Rwanda turabafata se turabikoraho iki ni ukubakuraho twabakuraho tukabashyikiriza ubutabera etape ya mbere ni ukubanza gushaka aho uko twabakuraho Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe ababyeyi bacu warabamaze abavandimwe bose urabatsemba imfubyi n'abapfakazi baricwa n'inzara Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe umutungo w'igihugu warawumaze uwugura amadege n'amagorofa amamodoka meza ntiwarora abana ba rubanda bicwa n'inzara Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe abana b'igihugu urabafata ukabimaza buruse mu mashuri ukohereza abawe mu mahanga iyo za Amerika no mu Burayi
Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe igihugu cyacu waragifashe ucyubakamo ibihugu bibi icyagatsiko kawe kabagashize na miliyoni zindi zicwa n'inzara Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Gasabo na Gakenke bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Gisagara na Gicumbi barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe Bugesera na Burera barakugaya barambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Musanze na Muhanga barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe Nyaruguru na Nyarugenge bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Nyamagabe na Nyabihu barakugaya barambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Kamonyi na Karongi bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Ruhango na Rusizi barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe Rutsiro na Rubavu barakwanga barambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Kirehe na Kicukiro bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Nyagatare na Nyanza barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe Ngororero na Ngoma bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Igatsibo na Huye barakwanga barambi ubwo bwicanyi bwawe Rwamagana na Kayonza ntiwarora barambi ubwo bwicanyi bwawe Dore igihugu cyose cyakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe Dore akarere kose karakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe Habyarimana ngura mwivuganye barambi ubwo bwicanyi bwawe Dora Desire na uramukindura turambi ubwo bwicanyi bwawe Kagame Paul we zinga karago turambi ubwo bwicanyi bakoze ibyaha bari mu Rwanda turabafata turabikoraho iki nukubakuraho twabakuraho tukabashyikiriza ubutabera etape ya mbere ni ukubanza gushaka aho uko twabakuraho abakura ku butegetsi kugira ngo tubamure ubutegetsi dushyireho ubutabera none ubashe kubacira imanza noneho twashyiraho urukiko keretse ntabwo twashyiraho urukiko ngo tubacire imanza nta bushobozi dufite tubwire rero iyo mpinduramatwara yawe uko mubiteganya uko tubiteganya inzira yo gukoraho buriya butegetsi ni imwe kandi buri munyarwanda wese arayibona iyo nzira ni iyihe yitubwire hari abatayibona bakabona izindi wenda twumve niba ihuje n'iyo benshi babona cyangwa batabona ngewe ku ruhande rwanjye nta bwoba mfite nta n'isoni mfite zo kuvuga ngo inzira yonyine yo gukuraho buriya butegetsi bwa Kagame ni ugukoresha ingufu ntabwo ari amagambo ntashoboka yo gukuraho buriya butegetsi niyo Kagame yakoresheje na bagenzi be muri 20. Icyo kintu nicyo wanavuze usezera mu ishyaka ryo wabanje kujyamo rya RNC uvuga uti iby'amagambo bya diplomasi birandambiye hakenewe ibikorwa none nkamwe mu mpinduramatwara yanyu muri iryo shyaka muri iyo muvuma ni ishyaka cyangwa ni muvuma ni muvuma igamije impinduramatwara ntabwo ari ishyaka rya iyo muvuma igamije impinduramatwara izo mbaraga mwebwe muzazivana kugira ngo mugwize Kagame ururimi yumva erega za revolution ukuntu zagiye zibaho ku isi yose ntabwo ikirwana igikuraho ubutegetsi ari ingufu z'umubare wo kwamufita abasirikare ibihumbi bingahe ni umutima kuba ufite umutima determination kuba mufite abarevolutionnaire bayoboye kuba mufite cause mu Rwanda
ntabwo ba Che Guevara bambutse muri muri Cuba we na Fidel Castro hari 80 na bangahe na babiri bagiye gukuraho ubutegetsi bwa General Fulgencio Batista wari ushyigikiwe na Syria yaramuhaye ibyangombwa byose afite abasirikare barenga 10,000 bari abantu 82 bakambuka inyanja nta ishuri rya Academy Militaire bari barizemo ni training bafashe igihe kitari umutima wo revolutionnaire no kuba bari bazi ko rubanda rubabaye ingufu zacu twebwe dufite ntabwo zishingiye cyane kuri twebwe bishingiye ku buryo akarengane kari gukorwa mu Rwanda ari gukorerwa abaturage abo baturage barambiwe bari abaturage nibo bagize bo ngabo nibo n'abasirikare nibo ngabo zacu nibo ba revolutionnaire nibo tugomba kwereka umurongo tugahaguruka tukabajya imbere bagahaguruka nabo bakadushyikira tugahirika tugakuraho ubutegetsi none se Sankara Karisi Sankara ibyo bintu uvuga ntabwo ari itopi ntabwo ari amagambo hari ukuntu ushobora kutwereka koko bishoboka kandi mukiri urubyiruko mutarizi ibya gisirikare wenda ushobora kumbwira uti dufitemo ariko nabizi ibya gisirikare dufite n'ubundi uko dukorana tubwira ibintu bifatika abantu bashobora kuvuga ngo bakwizera yuko urwo rubyiruko ruzanye impinduramatwara koko icya mbere nakubwira ko tujya gukora coalition na CNRD na PDR humure tukajya muri mouvance ya MRCD nuko twabonaga ko dukeneye kugira ngo tuvuze twegere bagenzi bacu bafite ingufu bafite bamenyereye n'ibyo twebwe twifuza n'inzira twebwe twifuza kunyura tuhuze noneho natwe dufate imbaraga zacu dufite tuzongere mu zabo dukoranire hamwe dusunikire hamwe ariko ibyo bikajyana na mobilisation dukora mu gihugu n'amaboko dufite mu gihugu izo mbaraga nituzihuriza hamwe nta kizabuza gukora revolution nta kizabuza gukora buriya butegetsi rega abantu mu Rwanda nta muntu wihishimye n'abareba minisitiri uganiriye nabo cyangwa se n'abareba abasirikare bakuru tuganira bamwe tuganira nabo n'abategetsi n'abaminisitiri n'abadepite n'abaki benshi bose babuze umuntu n'umwe wasunika gatoya kugira ngo uriya mugabo bamuteye ninde muntu wishe ariko uzi ko koloneli uyobora ingabo nko mu karere ka Gicumbi atemerewe kuba yava mu karere ngo ajye umugore warwaye ngo mujyane kuvuza i Kigali atabanje kujya gusaba uruhushya i Kigali bose bararambiwe buriya bucakara none ikintu gishyashya muzanye mu mashyaka yandi asanzwe uretse icyo kintu muvuga ati tugomba kumubwiza ururimi yumva no kuvuga mugafata umuheto mukamurasa niyo mpamvu mwanegereye ndetse n'abari abantu ndetse bamaze imyaka n'imyaka mu mashyamba ya Kongo Marara akunda kubivuga yuko adafite ipfunwe ryo kuvuga ko akorana na FDLR abahoze muri FDLR ati nibwo buryo bwo kubwiza Kagame ururimi yumva none uretse icyo ngicyo ubona murwanira ikintu kimwe n'abo bantu mwiyunze mu mpuzamashyaka Jesuri turarwanira ikintu kimwe kuko ntabwo twari gufatanya nabo iyo tutabona ko turwanira ikintu kimwe twaganiriye nabo twumva ibintu kimwe nta bantu bababaye ariko si wowe wajya gutura muri iriya shyamba imyaka 20 ari ubuto bariya ni abantu b'abagabo bafashe igihe cya resistance cyo kwirwanaho ababaye kawada babaye ibirwanyi hamanitse amaboko barwarakabije na banyenda y'Imana barataha bajya i Kigali abandi bakomeza gutse hari ibirebye ababyeyi n'abana barimo hariya binyuka muri hariya amashyamba banyagirwa bose kandi basize amasambu yabo bafite aho bakomoka mu Rwanda nta numwe uvuga ngo ntafite aho akomoka bose bafite aho bakomoka mu Rwanda bambuwe uburenganzira bwo gusubira iwabo reka twebwe turashaka gusubira iwacu ntabwo ari ukuvuga ngo turashaka kurwana na Kagame no twebwe turashaka gusubira iwacu kandi tugasubira iwacu twemye tukagira uburenganzira ku gihugu cyacu kuvuga ko ari uzaduhagarara imbere akatubuza gutaha iwacu ubwo tuzahangana nawe twebwe turashaka gutaha kuvuga ko ari ugutaruka niba mushaka koko gusubira iwanyu abantu twese turabishaka mwebwe mukabana inzira nyayo kubera ko ibintu byananiranye ari ugufata ikaramu ndende nk'uko Kagame hajyaga bivuga nawe bakayimwereka akemera imishyikirano cyangwa se akanahunga igihugu cyangwa se bikamugendekera nk'uko abandi byabagendekeye akava ku butegetsi ibyo bintu kubona ari ikintu gikomeye bari abantu mufatanyije ko bambitswe ibara ribi bakavuga ngo nabicanyi n'abateroriste ukaba mugiye gufatanya nabo mufatanyije nabo bafite iryo bara ribi ntago bishobora kubaca intege mu rugamba mwiyemeje gufatanya nabo
baryambitswe nande na Kagame buriya niwe Kagame yagizemo uruhare rukomeye ndetse n'abakoranye nabo bari muri RNC bagize uruhare rukomeye cyane kubambika isura mbi mu rwego mpuzamahanga. Mu rwego mpuzamahanga nagira ngo icyambere cyo kugira ngo uhindure niyo maje werekane ko mu byo Kagame avuga ari amahomvu nuko noneho ubwo ayo mahanga tuzareba uko azaza akavuga ko Marara ari intera hamwe ko Kamire ko Marara wagendaga iruhande rwa Kagame ari intera hamwe ko Kamire wagendaga iruhande rwa Kagame ari intera hamwe ko Bega warwanya imisozi n'imisozi akarwana jaraku inkundura bari intera hamwe ko Karisiti ko ndi intera hamwe n'abandi ntavuga batazwa ariko bari mu kazi bari kwinjira mu kazi. Icyo gihe ntabwo rega iriya mukino wa Kagame ni turuko amaze imisarisha imyaka irenga 20 yo gufata abantu bose batavuga rumwe nabo akabita intera hamwe akabita abajenosideri Mututsi akamwita umujura. Ibyo ni ibintu amaze igiharisha ariko ibyo ngibyo ni twebwe tugomba kubihindura. Kagame nubwo umunyagitugu umeze nka kuriya nubwo yaba adashaka kumva hari indi nzira ukoresha umuntu akakumva akagutega amatwi adashaka kumva ariko uko nta choice afite. Ariko turimo gusoza ikiganiro cyacu Callixte Sankara, ndumva urimo kwikoma cyane Kagame, ndumva nta utandukaniye na RNC wavuyemo, ndumva nta utandukaniye n'abandi mashyaka yose ari FDI, ndumva kuki ari Kagame ugushishikaje udashishikajwe no guhirika FPR? Ntabwo ari uko bimeze, twebwe dushishikajwe no guhirika FPR ariko FPR umutwe wayo ni Kagame. Ntabwo FPR impamvu tuvuga Kagame nuko ari Kagame ari ugaragara ariko twebwe turashaka gukora icyitwa FPR cyose system ya FPR tugashyiraho system ibereye abanyarwanda. Ko Kagame ntabwo Kagame ari hari yaratete ariko ntabwo Kagame ari we uri ikamu uri kwica abantu. Kandi hari abari kwica, hari bagacinya, hari bamunyuza, hari bandi. Impamvu tugunda kuvuga Kagame nuko ari we hejuru uri ku mutwe w'ibyo ngibyo ariko mu by'ukuri turashaka gukora FPR, turashaka gukora FPR ibyayo byose bashyiraho system ibereye abanyarwanda. Bivuze yuko Callixte Sankara, bivuze yuko nk'ubu Kagame nk'ubu ubwo ari muri Amerika n'ahandi avuze ati ndabona ibintu bikomeye mu Rwanda sinsubirayo, bivuze yuko mutahagarira aho ngaho mwavuga bati nubwo Kagame asabye ubuhunzi muri ibi bihugu ariko tuzashyirwa ari uko n'iriya system yose ya FPR tuyishwanyaguze tugashyiraho indi system ubundi buryo abanyarwanda bakwisanzura. Ni ibyo ngibyo ushatse kuvuga? Aramutse apfuye byaterwa n'umusimbuye uwo ari we ni na politiki azanye, kuko ikintu cy'intambara ntabwo ari ikintu cyo gukinisha, ikintu cyo kuvuga ngo abantu ni ikintu gitwara ibitambo. Twebwe icyo dushaka nuko habaye impinduka kandi habayeho ibitambo bike bishoboka. Haramutse hagize umusimbura akemera kuzana politiki nzima. Urabona nko muri Ethiopia umuminisitiri w'intebe mushya uriho harimo yazanye negociation, yemera kuvugana na opposition, yemera gutumira abantu bo muri opposition bakaganira. U Rwanda uyu munsi rigana Kagame uyu munsi yemeye akavuga ati mwindiye umuvuno nimureke tuganire nimureke tuvugane, uretse ko ngewe ndakurahiye kumwizera byangora ko Habyarimana baravuganye icyo yamukoze narakibonye ariko Kagame we ndakurahiye. Ariko abandi hagize umuvaho agize ikibazo uyu munsi akagira umusimbura akazana politiki nzima, icyo gihe abantu bareba nimba bashobora kuba bavugana iriya politiki bakayihinduka, abantu bagasubirana igihugu bagasubirana uburenganzira nta maraso amenetse. Ariko iriya politiki ari kwa kondisiyo ko abakoze ibyaha bafatwa bagahanwa bagacinya. Ntabwo najya muri leta irimo gacinya, ntabwo najya muri leta irimo Jacques Nziza irimo Munyuzane. No. Ni ukuvuga yuko abantu bavuga yuko ngo Kagame ngo niwe ngo ntabwo ari mubi, ngo ahubwo ibyegera bye nibyo kabuhariwe nibyo byishe igihugu, ntabwo muhuza rero injyana. Kagame niwe number 1 mubi, ni mubi, ni mukuru mubi, ni umubi umukuru mu babi. None urakoze rero Sankara, turagira ngo noneho dusoze ikiganiro cyacu kibaye kirekireho gatoya, wenda turaza kufata tuzafata ikindi gihe twongeye tugaruke ku byerekeranye na politike mwimirije imbere. Nk'ubu wakubaza ngo aho mugeze ubu ngubu hari umwaka ugiye gushira ahari mushinze iyo muvuma yanyu, urabona ibintu bijya mu murongo? Cyizere turagifite. Urumva twashinze RRM mu kwezi kwa 10, ubu tumaze amezi agera kuri 7. Muri ayo mezi twabashije kwihuza
na MRCD, twinjiye muri MRCD. Ubu ngubu icyerekezo inzozi zacu twari dufite zo kuva mu magambo tukajya mu bikorwa, iyo step irimo, kandi amanywa nijoro abarimo urubyiruko, abantu, abanyarwanda hirya no hino, cyane cyane urubyiruko ruri kumva gahunda yacu turimo, ruratuyoboka amanywa nijoro, harimo barinjira. Icyerekezo turimo, icyo twifuzaga turimo turakigendamo neza, ni ikibazo kigiye kugira ngo ibyo twifuza tubigereho. Urakoze cyane rero Karisita Sankara, twari turimo kuganira ku byerekeranye n'impinduramatwara ikenewe mu Rwanda. Niba hari akajambo ka nyuma kerekeranye n'iyo mpinduramatwara, ukuntu abantu bayitabira, wenda bagiramo umusanzu mu bitekerezo cyangwa mu bintu bigaragara bindi, wakageza ku badukurikiye? Nagira ngo mbwire abanyarwanda bose baduteze amatwi ko bagirira icyizere MRCD, bakatugirira icyizere, kubera ko ibi bintu birarambiranye, umuntu atumaranya abantu, nta kindi. Uko dukomeza kwigira abantu ibindeba, tugatega amajosi, azabamara n'abasigaye. Ariko kuki uvuga umuntu atumaranya abantu, kuki utavuga ni ukuvuga Kagame ushyiramo bihwanye na FPR? Ni bamwereka. Ukomeza rero ugeze ku badukurikiye, ubwo ngubwo nagira ngo numve niba ushyiramo bihwanye. Hanyuma nkabwira abanyarwanda rero ko bagomba kutugirira icyizere, bakadushyigikira, kubera ko nta shobora dufite. Abantu bose bararambiwe, ari bariya bamaze imyaka bararambiwe, bakeneye gutaha, natwe turarambiwe, dukeneye gusubira mu gihugu cyacu. Abantu rero bahaguruke, badushyigikire, begere ubuyobozi bwa MRCD, abantu batandukanye, tujye inama, turebe uko twafatanya, ndetse nkangurira n'abandi bantu bo mu mashyaka yandi atandukanye ko nabo bakegera MRCD, tukareba uko natwe turabegera parayeri. Ntabwo ari ukuvuga ngo nibo batwegera gusa, natwe turimo turagenda twegera n'abandi tuganira bo mu yandi mashyaka, ngo turebe uko twahuza imbaraga, duhurize hamwe, duhaguruke, dushaka uburyo dusubira iwacu, dushaka uburyo duhagarika buriya bwicanyi buri mu Rwanda. Urakoze. Ndabizeza ko rwose, ndabizeza yuko ibyo turimo ntacyo twishinja, nta mateka turwana nayo. Amateka y'u Rwanda dufite inyungu y'uko ahinduka, kuko ntabwo badufite ngo bazatubaza ngo twakoze ibi ngo twishe abantu. Aho tuzi ko aho twaca hose, ntabwo aho twaca hose abanyarwanda tuzi ko bazatubwira, kubera ko dufite umurongo turi n'urubyiruko rwacu ku buryo nta kabuza impinduramatwara. Urakoze Nsabimana Karisita Sankara, urakoze kutugezaho iyo mpinduramatwara, cyane cyane no kutugezaho aho mutandukaniye n'abandi bavuga ko bashaka nabo impinduka mu gihugu cyacu, ukerekana yuko mwebwe mukiri amaraso mashyashya urubyiruko, yuko kandi mwiteguye kubwiza Kagame rurimi yumva. Turabashimiye mwese abari muduteze amatwi, tubararikira ikindi kiganiro ukuri k'ukuri. Tuzagaruka kuri Nsabimana Karisita Sankara atubwire n'iby'inganzo ze, turebe noneho umusanzu bifite mu kubaka ejo hazaza. Urakoze Sankara, impinduramatwara rero ikomere. Murakoze namwe abashimira muri iki kiganiro. Un jour ou l'autre, le peuple voudra un changement. Et alors, ce sera la guerre civile. Président élu une fois, élu deux fois, élu trois fois, élu quatre fois, ça devient de la dictature. S'imposer démocratiquement, oh toi de là que je m'y mette. Ma tribu n'est pas ta marionnette. Et c'est parti, oui parti pour la guerre civile. La démocratie banania finira par la guerre civile. Bombe tribale, bombe coloniale, comment allons-nous faire pour
démocratie bananière pour les républiques bananières. Bombe tribale, bombe coloniale, comment allons-nous faire pour la désamorcer? Bombe tribale, bombe coloniale, comment allons-nous faire pour la désamorcer? La démocratie bananière finira par la guerre civile. La démocratie bananière finira par la guerre civile. La démocratie bananière pour les républiques bananières. La démocratie bananière.